turabasuhuje aba pioneers mwese aho muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nkuko twagiye tubisabwa n'aba pioneers benshi rero, uyu munsi tubashije kubakorera video igaragaza neza nono step by step uburyo wakora migration uvana Pi zawe kuri application ya Pi uzishyira kuri wallet yawe. Iyi ni video itari ndende nkuko mubibona, igaragaza neza intambwe ku yindi buryo bikora neza uko iyo migration. Tubibutse ko umuntu ukora migration ni umuntu wamaze gukora KYC ndetse ikaba past, niwe ushobora gukora migration. Reka rero tudatinze muri byinshi, tuze twerekana uburyo neza noneho bikora kugira ngo nuwaba yari afitemo ikibazo icyo ari cyose ndizere biraba bikemutse. Hanyuma turaza no kubona na none uramutse ubaye waribagiwe password yawe uburyo wayirisetinga, nabyo turaza kubibona ndizera nta kibazo kiraba kikirimo ku buryo warayibaga ushobora kurisetinga ukanakora migration. Ariko nanone tubibutse kubika neza passphrase zanyu. Murabizi ko buno bwoko bwa wallet turi gukoresha, mu gihe utakaje passphrase yayo nta yindi ushobora kubona. Niba hari nka Pi wari ufitemo, bisaba ko izo Pi nyine urisetinga wallet yose na Pi zikagenda kugira ngo ubashe kongera ku accessinga iyo wallet. So twite kuri passphrase zacu, umve ko ari ikintu gikomeye cyane ubitse ku buryo uramutse warakoze migration ukibagirwa password yawe bya bibabaje cyane, ko ntago wakongera kubona uburyo winjira nta passphrase ufite, byasaba kurisetinga na Pi zawe zikagenda. Tuziteho rero, reka rero tudatinze muri byinshi, reka twerekane noneho uburyo migration ikorwa. Birumvikana icya mbere ni ugufungura application ya Pi Network. Ni ugufungura iyo application ya Pi. Ni ugutegereza ko ifunguka, biterwa na connection ufite akenshi, ariko hari abifunguka yihuse, hari n'abifunguka bitinze. Urategerezaho akanya gato ifunguke. Undi maze gufunguka urakora hariya hejuru ibumoso hari akamenyetso ka menu, uje kuri mainnet. Ni kuri kano kamenyetso ka menu ubundi ugakora hano handitse mainnet. Ni na kapsiyo ka kabiri gakurikirana na home. Umaze kuhakora bikaloadinga, urahita ubona hambere hari unverified balance. Izi ni balance za Pi ziba zitari verified, udashobora kumayini ku udashobora kwimura. Reka byo tubireke twizi hano kuri main checklist. Izi ngizi kuri unverified balance reviews ko ari uzo warabonye mu bonus nyine udashobora gukorera migration direct. Transferable ahubwo nizo noneho ushobora gukora migration bigakunda. Migrated ubwo niza amaze kuba migrated, hano urabona ko nta nimwe iriho. Reka dukomeze tuyirebere kuri mainnet checklist kuko ariho tugiye gukoresha. Ufunguye mainnet checklist urakwereka ibyo wamaze gukora. Hano wallet ntagira aba confirmed. Urakora hano kuri confirm wallet, ugire hano passphrase urayipastingamo neza. Tutse ko ni byiza gukora copy paste kurusha kuyandika gushobora kwibeshya ntibikunde. Ubundi ukore hano kuri confirm your wallet. Ukoze kuri confirm your wallet urategereza akanya gatoya. Gatoya katarambiranye ibanzi loading. Urabona ko no wallet by confirmed. Lookup yarakozwe nayo urabona ko iracheckinzeho. KYC yarakozwe nayo iracheckinzeho. Warategereje result ziraza. Tujye gukora migration noneho kuri karindwi. Urakoraho hano kuri migrate to mainnet. Barakwereka amategeko n'amabwiriza yose agenga ino migration. Byinshi n'ubundi twaravuze muri mainnet guide, muri mainnet guidelines. Uba utarebye izo post ushobora kuzireba hano kuri Staro Technology, twabivuzeho bihagije mu bice bigera nko muri bitatu. Bino byose twarabisobanuye neza, byose ni ngombwa kubimenya. Ushobora kubisoma hano, ushobora kubireba. Ubundi uze hano wanditse I accept kugira ngo wemeze ko aya mategeko n'amabwiriza uyemera. Barete bakubwira kongera gusayininga in kuri wallet yawe, wongere ushyiremo ya passphrase yawe.
Na hano urabona ko bakibikubwira rwose ngo ntuzigere utakaza passphrase yawe. Ubundi ukore sign in. Numara gukora sign ubwo ni nka signature mbese muri make ko wemeje ko bira byose byeme. Hano barita bakubwira yuko byakunze igisigaye no gukora I understand ubundi ukikomereza. Ibi byose ugomba kubyumva ukabona ko ni iminsi 14 n'undi bitwakunze kubivugaho cyane. Iminsi 14 nifatwa kugira ngo pay zibe zamaze kugera muri wallet yawe. So video yari yingi rero yerekana uburyo ukora migration ndizera buri wese yarabikoze ndetse n'utari wabikora na wategereje. Ni byiza kumenya uko ibintu bikorwa mbere yuko bikora. Turabashimira mwese twabanye ibi byose n'undi nibyo twari tumaze gucamo. Igisigaye ni ugucekinga nyuma y'iminsi 14 ukareba ko pay zawe zamaze kugera kuri wallet yawe. Tunabibutsa yuko kuba pay zawe zaramaze kugera muri wallet ntabwo bivuze kuzikoresha mu buryo wishakiye. Twagiye tubivugaho cyane, twavuze uburyo zigomba gukoreshwa mu gihe tukiri muri enclosed network. Mwabonye ibihano bigenda bitangwa ku bantu bazikoresha nabi uko bibone. Ibi byose ngira ngo mwagiye mubibona. Reka tubashimire rero mwese twabanyaho muherereye. Utarakora subscribe ni byiza gusiga uyikoze ndetse no gusangiza abandi ni byiza ko dukora ibintu twamaze kubona. Reka rero tubashimire tuvuge ngo naho ubutaha Star Technology turacyari kumwe.